byagendeye kuri randirimbo urumva rero ntago ibimasa 8 byose byagenda ku kintu kimwe ngo ngo n'umurima subwo kuko urumva ngo ntanyana zagiyemo oya inyana zabanje zaba inyana ni ukuvuga ngo inyana zo zizaza mu bindi ndi kumanza nyine nazikuza nyine tu nagurishije za nyina ubwo izi nyana ikikore ndi gutegura so n'urubwo rushona ariko ari umuhanzi uri kwaryana hit niba ari umuhanzi niba ari umukomedie umuntu bita inyogoye eh ndaturyanye ntabwo ari kuvuga ngo nukuturyana hiti ni igihe cye cyageze si byose burya inkoni hiri igihe nyine tu kandi ntushake kwa uriya nimba wenda we ari kwarura bitarashya twe tuzarura byahiye nyine tu oya nuri subwo oya nukuvuga ngo nanye mfite icyo mushakaho mbo nshaka kugyanga nkubite ka divayi ushaka gusunika ya nchaka ngamubite ka divayi wenda cyo kuyamuha nyine tu ariko se ahamwe gusabye amafaranga mu ruhe rwego urumva birubi habigoranye kabisa twongeye kuramutsa nshuti bakunzi ba Ficus TV Limited Ficus TV bakunda Iris Rwanda abakunda ibiganiro tubagezaho ku manywa na nijoro amwe muherereye mu bihugu bitandukanye abari mu Bugande muri Uganda hano ni igihugu kiri mu majyaruguru y'igihugu cyacu n'ubundi abari muri Congo abari muri Kenya abari muri Tanzania n'abandi mwese by'umwihariko muri mu bashinga ntaye hari mu Burundi amahoro y'Imana n'abandi namwe imbere yanjye ndi kumwe n'icyamamare cyamamare muraho ya turatumeze fresh turi kubabaza satani n'abahetazi olaye ngo turi kubabaza satani n'abahetazi tumeze fresh suru kubona se kubyanga byose ubwo hari icyo tari kubona wowe hari igihe amaso aguhereganya haboneka nawe si byo se urukoze satani n'abahetazi n'abababaje n'abakongoye abakunzi abakunzi se ubwo nyine ubwo nukuvuga ngo uyu muntu ari umwanzi wanjye abari n'umwanzi w'umukunzi wanjye urumva ubwo ari abakunzi n'abakunzi banjye bose twabababaje nyine twese turi babiri nyine si ubwo se ufata wowe papa kuberwa ofisho la si mubizi kaberwa si ubwo hari icyo tari kubona ifataro koyemuki ariko se umusaza kuko konzi ko nawe uri umustari kuko wewe nawe urukumba ejo bundi rero nandi kucya mu muhanda nyine tu mora no mukecuru ati mbe muzukuru wanje kumbona imbe bazara kumbona wambaye amavi hanze bimeze bite nimbe mukecuru aho nimbe bazara ame mukese ubwo hose uri gufata ati yo ati mbe muhungu wanje ati yanga ni walai ati nange bitenye byange zara bimaze ariko muhungu wanje urugo gyageze ugashamo na karemo ati mukecuru nta kundi nyine tu nasubwo nawe ugiye kwa nka abakecuru koko bagakenye koko umusaza aya nawe ariko bakwita asubwo koko good vibes same zaidi papa kuberwe imirongo myiza ya mukamana nonsi berwa nyine tu muri beat yeah good vibes same zaidi aka papa kuberwa n'imirongo myiza ya mukamana nonsi subwo koko nuva ngo good vibes bisobanura imirongo myiza iyo m irimo isobanura amazina ya mama mukamana nonsi zaidi byakarusha ubwo ni imirongo myiza ya mukamana nonse byakarusha siwe wambyaye se n'isugo koko ni mukamana nonse nyine tu izi na ryita umwana wawe kuri ubu oya n'isugo koko ariko ni nakazina keza umusaza ni nakazina se mukamana nonse nakazina kabi ni izina ryiza bya danje ariko tu imbere baririma mukamana ndafata wallahi ni fresh kukarimbo ndakibuka urumva ariko niyo mpamvu na mama nyine yavuze ati byanga byakunda umuhungu wanjye agomba kuzaba mu last bitewe nako karirimbo nyine tu nanjye niyo mpamvu mazina yanjye nahise nshiramo musobanura amazina ya mama nyine tu ni cyamamare ni umuhanzi nyarwanda bamwita good vibes MZD nkuko amaze kubivuga MZD bisobanuye mukamana anonsi ngo na mazina ya mama we umusore uri proud ya mama we cyane byadanje kabisa n'umu baby oya ntago byaneranya n'umu baby kuko mama ndamwemera byadanje urumva kuko ni nawe mfite gusa urumva twarahasoringanye niyo mpamvu ngomba kuba proud ye nyine tu warumaze iminsi navuga utagaragara warubwiye mu duki
Ya no kuvuga ngo nari mugiye mu kikoni mu kikoni turi gutegura ibintu bimeze fresh nicyo kintu cyari kimugije size ngizi nyine tu ariko muri rusange nyine ikikoni twa turi gutegura ibintu byinshi cyane amasamake ibintu by'imbuto birenze cyane kuri Good Vibes MZ no kuvuga ngo rero ngiye kuza mite mbagaburira just after nusure mu kikoni nyine tu abafana banje ni gutyo nabamenyereje nyine tu twagiye gatoya n'indirimbo sonika imwe mu ndirimbo irimo Ici c'est ariko simusaza ni sunika nyine sunike puse no kuvuga ngo kangusobanurire iyo ndirimbo yavugisha abantu benshi cyane ku ma TV yose yavugisha abantu benshi cyane ngo sunika nuvuga ngo ngiye gusunika puse baby wanje ngiye yaransuye urumva umusaza none ngiye nganye kwihagarika ahita anumva aratabaje ngo sheri ipusi iraneye tu nanjye nirukankana ikibando mu cyumba nyine umuhini nyine tu ndavugubita ipusi nyine n'uso sibyo ngibyo none se yasuko irukangana ni kibando nyine tu eh ubwo mufasha gukubita ipusi nyine tu cyane cyari fresh iki nose urumva ipusi wajya kwikuta na kibando ufite kimeze fresh aya nose ubwo wowe yasubwo koko kushaka kunzimaguza koko nyine no kuvuga ngo ugiye kubita ipusi ugomba kumanza washaka kibando kiri fresh nyine ukayikubita kugira ngo yice neza nyine tu nya bya dance turimbira kano gatoya yeah reka kumfata nka barafinda Koko mfindu jizo jeste zawe I'm a bad boy, bad girl, my baby You're number one in a million, baby Guma, mumuti, my baby Guma, mumuti, my baby Hey, let me show, tsunike puss, babe Let me touch, ngubite puss, babe Let me show, tsunike puss, babe Let me touch, come now by my lover Inyumawe hariya barara Rekana nabo barara, my baby Good Vasem Zaidi Aravuze ngabarara bari inyuma ngo naki ngo niki Naravuze ngo come now by my lover inyuma we hariya barara rekana nabo barara ma pepe yeah abo barara sasa rero yeah mira nkuke rero muri kamera gusa nta kibazo mirindira hagatebe gato ya cyane ahusha yego abo barara bavugaga bari inyuma nibande no kuvuga ngo nge nari ndimo mvuga ati naje iruhande rwanje nyine inyuma he hari yabarara benshi cyane bashaka kumorarura bashaka gutwara umutima wiye bashaka kumwambura papa kuberwa MZD kandi nagaziko abo barara none bashaka kumutwara niba barara batajya babayerwa batajya kubyangwa batagira gute na gute namvuga ati baby wanje please rekana nabo barara uze Mwanji tuza cha papa kuberwa Pukaba warawari kukurarura Ni baba andi ba street aho ngaho sibyo ni byo ngibyo nashatse kuririmba muri rusange ni Good Vibes mu ndirimba hakitinzemo umukobwa mwiza uramukobwa no munyamusanze ya no munyagisenye no mukobwa umeze fresh no mukobwa wakitinzemo neza cyane yarabinkoreye kabisa kabisa peace and love kuri Tony ko biguranye cyane ko naba video queen muri iyi minsi ya none no muri iki gihe bimeze bite aba video queen bakti ya muri zira ndirimbo muri rusange aba baby bose basigaye batinya kujya mu ma video kuko baba bavuga ngo barararutse ngiki niki ngo video ariko muri rusange burya video ni nka comedy tu ni nka comedy kuko nimba hari message ushaka gutanga urayitanga nyine tu mu baby bari kwactinga kuko ushaka kwactinga uri umusazi mu baby ushaka kwactinga wigize wendi slay cyangwa wigize beach kandi utari yo tu wenda hari icyo ushaka kugaragaza muri rusange ushaka gutanga ubutumwa ushaka kugisha abanyarwanda nyine tu Niyo mpamvu nabwira aba baby bose muri rusange nibatinyuke baze bajye mu ma video dufatikanye nyaboneka turi ko twazamura activity zacu zikajya hirya no hino kabisa Alright mbibutse ko kene ahantu heza wasokeraga na Susa Garden restaurant iherereye mu kizungu na ahantu hakorera ubukwe wakora anniversary ibintu bya byose bikagenda neza ikindigana urugano virunga Paris naho yo iherereye mu kizungu turacyari kumwe n'umuhanzi Good Vibes MZD numwe mu bahanzi tutakwita bakiri underground abo nabahanzi nakwita upcoming Ya niko bimeze kabisa. Oya niko bimeze none se nkubeshe umusaza niko bimeze. Ubundi ntana underground kihaba tu. Ubundi abahanzi bose na upcoming kuko upfa kuba wageze muri studio nyine tugakora songe ari ubu numa upcoming kuko ejo cyangwa ejo ubundi bugende uzamuka nyine tu. Indirimbo yawe ni imwe mu ndirimbo zakunzwe cyane ese byagenze gute kugira ngo indirimbo ihitinge nirebanga akoresheje.
Bo Sunika iyi ndirimbo ni ndirimbo reka mbanze nshimire umu producer bita Eyo Bro uzwi ku mazina ya G Bruce the Teacher numu producer wambaye hafi kugira ngo iyi ndirimbo ikorwe cyane iyi ndirimbo yamaze hafi amezi atatu muri studio tukiyikoraho ya ni ndirimbo nyine twitondiye bya danje indirimbo yasohokanye na video isohokana na video tuyikora promotion tugira imana birakunda nyine to abantu bayakira fresh bayakira neza cyane ni gutyo yakunzwe nyine tu feedback z'abantu zabaye neza bitewe nuko hari mu mutego twari rani ndirimbo natakajeho ibimasa bigira mu munane ibimasa bigira mu munane byose kabisa ya byagendeye kuri randirimbo urumva rero ntago ibimasa umunane byose byagenda ku kintu kimwe ngo n'umurima subwo kuko urumva ngo nta nyana zagiyemo oya inyana zabanje zaba inyana ni ukuvuga ngo inyana zo zizaza mu bindi ndi kumanza nyine nazikuza nyine tu nagurishije za nyina ubwo izi nyana ikikore ndi gutegura sona urubwo urumva nasubwo ntago itushona ariko ari umuhanzi uri kwaryana hit niba ari umuhanzi niba ari umukomedie umuntu bita inyogoye Ndaturyanye ntabwo ari kuvuga ngo nukuturyana hiti ni igihe cye cyageze si byose burya inkoni hiri igihe nyine tu kandi ntushake kwa uriya nimba wenda we ari kwarura bitarashya twe tuzarura byahiye nyine tu tuzarura byahiye ntabwo ngiye mpfa kugaburira abantu nyine ibintu bidahiye nyine tu kuko urabibagaburira baba bafite ubusambo bwinshi cyane ariko barabirya barabirya ari imikucu bikabatera indwara nge ntago ari gutyo bameze nge abafana banjye ngomba kubatekera fresh nkabagabura ibintu bimeze fresh bifite karita nyine tu ntago avuga ngo ni hit itunga iki n'iki nicye kintu MZID azwiho cyihariye muri muzika y'iki no mu buzima busanzwe good verse MZID ikintu yihariye ni papa kuberwa nyine tu ninge muhanzi uberwa nyine tu ninge muhanzi wambara nkaberwa nyine tu icyo nicyo kintu nihariye kandi iki ni ikintu nihariyeho good verse MZID ni ikintu nihariyeho nuko ari nge muntu wambara nk'abaraperi kandi ndirimba afrobeat R&B ukimbona vibe mfite ugira ngo ni umuraperi kandi ngenda ahogoza nyine tu sufata icyo nicyo kintu nzwiho byadanje nyine tu kurenza ibindi byose kandi iki ni ikintu nuko mu ndirimbo zanjye ikintu nihariye mba mfite umuteguro amazina nita indirimbo nk'ubu nimba mfite indirimbo yitwa today nimba nyise today nakurikije indirimbo yitwa bikore nyivaho nakurikizwe indirimbo yitwa sunika ikivaho ngiye kubaza indirimbo yitwa divayi ubwo ni ukuvuga ngo uyu munsi bikore usunike divayi urumva nuvuga ngo ukuntu bitondekanye numva ni slang uyu munsi bikore usunike divayi ya urumva na muteguro wanjye nyine tu ya ninge muntu uhita nyine amazina indirimbo zanjye umuteguro kandi bikurikanye fresh tu divayi ugerayo divayi ni songa ngiye kuba kwa nyine tu mu busanzwe divayi ugerayo byangirayo bya danje divayi iraryoha nyaboneka divayi iraryoha bya danje nyine tu ya ni boro imeze fresh kabisa iri gutegurwa turacyari kuyishutinga ni boro ubu ngubu iri kwa Bobo Pro niwe uri kuyimixinga da vuba bidatinze iraza dufite beat ni Eyo Bro ayikoze G Bruce the Teacher ndane recordinga ariko mix ni neza uri kuyikora tu Bobo Pro ya Musanze ni imwe mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali ariko by'umwihariko iri kugaragaramo zimwe mu nzu zitunganya zikanafasha abahanzi kuzamuka twavugamo The Lion Entertainment harimo Chika na Joshari urukwafata ute muri iyi minsi ya bari abakobwa reka mbere na mbere mbanze nshimire The Lion watekereje kuzana igitekerezo cyo gufasha bari abapeti ni abapeti bafite tala kuko burya industry turimo y'umuziki bisaba kugira ngo burya baravuga ngo imbwa ntago yiyuriza igiti tu ariko uyisunitse iracyurira nyine tu ntambwa yiyuriza igiti nyine tu ni ukuvuga ngo ariko iyisunitse irakiyuriza nyine tu donc nimba imbwa hejuru aba ari agasimba imbwa ibishaka gusimbuka nyine ngo ijye kugafata ariko mu by'ukuri ntago yagerayo bisa kujya ngo aba ariho umuntu uyipushinga ijye gufata ka gasimba tu kari hejuru mu giti ni ukuvuga ngo reka nshimire The Lion watekereje kuzana igitekerezo cyo gufasha bari ababebi n'ababebi ubona ko bafite tala n'ababebi nyine babizi bya danje nyine tu bagize imana bahura n'umuntu bafasha kandi bakorera indirimbo zabo muri production imeze fresh niyo mpamvu bazagera kure kabisa uti bazagera kure nibaramuka bativumbuye bagakomeza kuba abo baribo bagakomeza kumvira inama za The Lion uyu munsi wa none dufite majyaruguru mu ruhando rwa muzika ese hari ugushyira hamwe cyangwa bya bindi urese acukwe n'undi ukwe ugasanga iyo community ntayihari mbo
mu majyaruguru iyo ndeba industry yaho mbona nta gushira hamwe tu nta gushira hamwe kuko den ngereka mvuge ibintu byatumye mbona ko nta gushira hamwe nari mfite boro sinshaka kuvuga amazina yabo bahanze nyine tunabastari barazwa ngo ngahimusanze den nari kuyikorana ngari kuyikorana n'abo bastari babiri ngira nasinye itece cyo kuvanga reka nge mvuge ngo nshaka bastari babiri nge mbasabe collabo nyine tu den umwe tutumvikana umwe tumaje kumvikana bose nimba arabahanga babiri arabaraperi bari kurwanira mu karere ka Musanze bose ndavuga kuti nkanje nka MZD ndumu upcoming w'umu Alan Brook kuzamuka fresh reka ngende aba baraperi dufatikanye dukore bore meze fresh ari babiri then umwe ndamubwire nundi ndamubwire ariko ahita mbwira ngo nimba uyu nguyu arimo ntabwo nje naza muri naza ninge ngenyine kuko ndihagije nimucaga collab genda gwa collab nyine nzambwe kuko nurushaka kuzanamo ntago ndamurenze then navutse ubwo nyine nokuvuga ngo byase kinyereka ko nta bufatanye hani Musanze babuhari nta bufatanye buhari kuko nokuvuga ngo dufite ubufatanye twagera kure cyane impamvu umuziki wa Musanze ukomeza kuba hasi ni iki ngiki nuko ngo urabona aba bari abasani b'ikigali bo haba harimo ubufatanye hataba harimo ubufatanye nokuvuga ngo byibuze bafite abantu bari strong bari kubashoramo amafaranga nokuvuga ngo ngiye nubwo nagwa link yange n'uyi posting byanga byako nuko mfite management iri strong ndirimba geza trending ariko Musanze twebwe tugomba gukenera ubufatanye bwinshi cyane kugira ngo abahanzi dushyigikirane kurenza bari b'ikigali kuko nta abantu dufite bo kudushoramo amafaranga afatika umva nge nicyo kintu nabwira abanyamusanze nyaboneka mureke dushire hamwe dufatikanye nibwo bizatuma industry yacu izamuka itera imbere kabisa ubona biterwa niki kuba abahanzi nyarwanda cyase abantu hanzi b'Musanze abenshi bari gufata urugendo bakareka gukora muzika mu mujyi wa Kigali kandi hano Musanze tubafite aba producer abashowe production tubafite ama studio atandukanye aho ugasanga babahanzi bafashye amire mu kujya mu mujyi wa Kigali WhatsApp mba nukuvuga ngo impamvu bajya mu mujyi wa Kigali dore ni iki ngiki nukuvuga ngo ngiye ninkora indirimbo ndahangaye Musanze ni Musanze bazayimenya tu kuko ntaga Kigali bazayimenya impamvu ni iyi ngiyi nukuvuga ngo Kigali ibitangazamakuru byose amateleviziyo usanga hano Musanze nta TV nimwe dufite akusanga za BTN za Flash TV zose ziri i Kigali kandi nukuvuga ngo BTN cyangwa ari amaradio y'i Kigali hani Musanze turayafata turayumva niyo mpamvu twe tuvuga ngo reka tujye gukora i Kigali nimba ndi i Kigali Musanze bazamenya hose bazamenya zaho bazamenya igisenye bazamenya ubwo uruva ngo nzafata u Rwanda rwose muri rusange ariko ngamo narera y'amajyaruguru ntago uzatera intambwe kuko nta bitangazamakuru ntaki ibintu nk'ibyo nyine tu ntabyo dufite hari umuntu umwe mu bantu bategura indirimbo cyangwa se baba producer uretse kunganiza ramwe ngo ayo mafaranga dushora muri Kigali n'ubundi indirimbo itakoreye Musanze muri Musanze ntiyafata ngo ikore hit nibyo mbona kuvuga ngo indirimbo oya indirimbo zikoreye Musanze zirya hit none se ikibazo ya Debrecen yariye hit na za Uganda na za hose yariye i Kigali ntiyayizimije se ndi ise ikoreye hari muri top 5 kwa ino se kuki yagafasha no kuvuga ngo ubona ubushobozi top 5 sa yari ifite kiraje ubu ngo ubiki ufite ntago ibyo ufite ntago icyo ufite kabisa no kuvuga ngo kiriya gihe Patrick yo muri top 5 kiri ya gihe urabona yarafite abahanzi ari ku managing arimo Debrace Melo Frankay na Gruare tu yari kuba managing urabona ahanini yabashoragamo amafaranga nyine tu top 5 yabashoragamo amafaranga nyine tu muri uko na Tuff Gang yazamuke top 5 ya urumva rero yashoragamo amafaranga menshi cyane urumva kuva ngo yarafite studio ari gushoramo imbaraga nyinshi cyane ariko nta muhanzi n'umwe afite nta n'umwe ari ku managing ni ukuvuga ngo ya nyine yabaye weakness nyine tu ubona ari intege nke z'umushoramari cyangwa n'abahanzi bagiye bananirana mbo we ntago ngiye na ibyo nabyinjiramo ngo mbimenye ariko muri make urabona birashoboka ko ari abahanzi bagiye wenda bagaragaza nyine imyitwarire itari myiza cyangwa se bagaragaza imyitwarire myiza ntago mbizi hagati y'umukoresha n'uwo bakoresha bo hagati ubwabo nibo basho ko harimo ibibazo nyine tu byatumye wenda biba weakness nyine tu mbibutse kwaho twicene kuri Centre Pastoral Notre Dame de Fatima ni ku muhanda uzamuka werekeza hafi mu Kinigi cyangwa se Kamuhoza hafi na stade Amahoro Mahoro bworoherane stade bworoherane y'akarere ka Musanze ukeneye aho kuryama heza gana Centre Pastoral Notre Dame de Fatima ukeneye aho wakorera ubukwe aho wakorera aho wasohokera n'umukunzi wawe Goodwe wasohokera yewe se
Sikuri Fatima suga arahandira Fatima suga nako kwa kari harakili mimeze fresh hameze neza cyane byatanje urukuba naharakiye byadanje tu uko nabahanzi bajya bazana kwa shootingira ama video tu byadanje ufata utabantu batunzwe n'umuntu wabadashoboye gukora afata ku mavuta yabaye umustari kubera kuvuga super manager yabaye umustari kubera kuvuga ariko nukuvuga ngo ngiye bari abantu bafata fresh kuko kugira ngo umunwa ugutunge nuvuga ngo birenze no kuba ufite amaboko wikorera nuvuga ngo umunwa ni tala nyine tu tala yakwibyaza umusaruro huko no kuvuga ngo hari ni benshi bafite iminwa ariko itabatunze nyine tu kugira ngo byibuze ukoreshe kata umunwa wa gutunge ni kata ya danje respect ku bantu batunzwe n'umunwa to ufite umustari ari tumere nk'abagiye muri challenge mu gatoya ni good verse wari wahora na challenge yo ku umuntu yakubwira ati mpa amafaranga atanakubwira ati nguriza eh barahari benshi cyane abenshi na baki abenshi abenshi na babebe abenshi ni za makuberi mani ni makuberi kabisa nakuba ati mpa amafaranga ese narangavuga ati se nkatita ntekereza katigeza nguza amafaranga katigeze wayikwaya nsabye amafaranga ko nahantu nyine bikagucanga nyine tubara benshi cyane makungusi kabisa ajya yagusaba tu na makungusi kabisa ese umuntu ugusaba amafaranga niya yakore niya yinjiye si kungusi se kandi kaba oya n'ubwo ubwo oya nukuva ngo nanyi afite icyo mushakaho mbo nshaka kugyanga nkubite ka divayi bishaka gusunika Ya nchaka ngamubite ka divayi wena cyo kuyamuha nyine tu ariko se ahamwe gusabye amafaranga mu ruhe rwego urumva birubi habigoranye kabisa biragorana ariko ishago sunike pusbebe kubite pusbebe umukobwa yari yakubwira ngo ndajiranyishurira dufitanye cyane byambayeho tu yarampamagaye ati emuzayidi bite suriye se gutya na gutya nuvuga ngo noneho mfashe moto ariko amfashe moto ndaje nyine tu ni oke na ati so none bikomeze gutya na gutya ati ariko se ngiye yahise ambwira ngo none ntacyo mfite mworize itice noneho kuko kuba arabiza basani iyo urabiza uri umusani utuvuga ati byibuze niba hano arafite igice na kamoto ka turasa uhereza 5k murumva kwako subize se bwo kwakwihagara kwa basani baby nda abonye mwereje amafaranga menshi azo mugiye kumeza turasa aravuga ati ntago naba nkije kuko no kuvuga ngo nimba araza agasunika ipusi yararankoma nkangahe urumva rero subwo kuko nibisanyura bitanu byararenze subwo urumva ahita kwama nyine tu abirangira ataze subwo kuko aba babies amakungu wese byadanze kuko gusa nako twamenye ubwenge musaza twamenye ubwenge kabisa iyo bakiye umugani n'inzira ntibwira umugenzi inzira ntibwira umugenzi nyine tu no kuvuga ngo iyo bakiye uwo mugani babishatse kuvuga ko iyo nyine iyo utarakora ikintu What's up? Urumva nyiriza nibwira umugenzi se sufata musaza nawe risanyura tu. Sibisanyura se. Kamera bani wada. Inzira nabwira umugenzi. Inzira nibwira umugenzi nyine musaza. Ubundi ikintu kibi kitarakubaho nyine tu. Ubwo nyine ntago umenya kukimanajinga nyine. Ariko iyo cyakubaye umenya kukimanajinga cyangwa kugikontrola tu. Niko biba bimeze. Kamwibariza kandi kantu. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru yitwa nde? Musaza. Mbabarira kabisa kuko nahoya. Urumva bagenda bavaho ariko ntago nyimwibuka byatanje tu ntago mwibuka ntago nyimwibuka kabisa ubwo namera ntumwibuka Nane amaze iminsi Kongo mwana amaze iminsi Kongo naje byarahindutse ariko byibuze next mu kiganiro nzaba nabamenye nyine tuko uri kuvuga ngo amaze iminsi Kongo niyo agiye gushuta njye ya video yanjye divayi urumva ari kuvuga ngo rero akosohora biyobeye man maze igihe nyine tu none mu kumara igihe naje nyine mani barahindutse tu kankubise ikintu kidahinduka Urwanda rugizwe n'uturere tungahe Urwanda se asa koko subwo si 30 mwana Brangitet Ndishuwa tu Ndishuwa
Good face. Why? Papa Kuberi. Dore no kuvuga ngo aha ngaha nambara ibimasa bitanu n'inkoko itanu zigiretseho dende itatu. Ni good verse MZD umwe mu bahanzi nyarwanda nava bari kuzamuka neza kandi bambariye gushora no kudasubira inyuma. Good verse ni cyake kintu kiri ku mutima wawe wumva wasangiza abanyarwanda kuri umunsi wa none? Ya ikintu kiri ku mutima wanje no gukomeza gushimira abafana banje bagenda baba hafi papa koberwa good verse MZD. Ikindi kintu kindi ku mutima nyaboneka channel yanjye ni MZD ni bagende bankure subscribe urabona ndi mu upcoming ukizamo kukishakisha niyo mpamvu nyine kugira ngo abantu bambe hafi kabisa. IG ni papa kwirwa MZD ba following bari bibihangano byanjye yakubataramenya abara bakoze imana baho mugisha kabisa. Tugushimira cyane kuba kwitabira ubutumire twaguhaye. Ya murakoze cyane mbere yuko nsoza reka mbanze mbakubite mu kikoni mbabonjeho mbazane nk'akaguru kamwe kisace mbe mbaye umve ukuntu mu kikoni hameze kuri bori itwa divai. Yeah. Nyongera bas unyongere dos afite nkominti round kose icyaka sinagikira oya rwose sinagikira kwa hivi yo baby nanjye ndi tayari kuinywa samahani baby please give me your divai divai mereza kwiyo divai divai nyongera kwiyo divai aswe ya walayi diva ndayinywa nicaye mu madiva abayi kubanywa sharika nabonye umuto tunywa madiva aswe ya walayi diva ndayinywa nicaye mu madiva abayi kubanywa sharika nabonye umuto tunywa madiva divai mereza kwiyo divai what's up chakos. Amamara sura MZD niyo YouTube channel ye ubundi ukore subscribe like share na comment kugira ngo ubu mushyigikiye arusheho gutera imbere. Mwakoze cyane kubana natwe amahoro y'Imana nabane namwe.